uravuga ngo nta wundi wigeze abimenya uretse Gakumba niho dukanguye twese papa avugana ikiniga cyinshi avuga ngo ngo nukuremenye ko akamuga karuta gaturo ni ijambo rivuga ngo menye yuko uwamugaye aruta uwapfuye barahamagara bati inyoni zamaze imyaka nunama n'igihunga cyinshi sanga hari igiti gishongoye kiri hasi y'ibindi nuko igiti nunamye n'imbaraga gihita kishuta mujisho kirinjira nanjye numva birantunguye nta nubwo nababaye muri uwo mwanya narwanye nacyo ntavuga sinabashije kubona imbaraga zihamagara bo hirya navugije induru ngikuyemo gikurikiwe n'amaraso menshi kandi yambwiye ngo inzoka irahari n'inzo nyinshi ndamubyanga ndamuhakanya ko nzi ko atareba ariko yambwiye ngo irahari ntaho ijya nayitegetse mu izina rya Yesu ati urumva rero ko Yesu ari muri Gakumba nkinginga ababyitegereza barabibona iyo ndimo no mu rusengero mfite kwigisha amarira abashoka kugeza aho Imana numva impaye ijambo rimwe rikaba ariryo ribaseje y'ibyo ngiye kwigisha turasuhuje inshuti zacu za Gusenga Everyday turabasuhuje inshuti zacu ziri muri Amerika abari muri Aziya abari muri Australia abari muri Afurika abari mu Rwanda Imana imuje umugisha cyane mukomeje kudukurikirana ku biganiro byacu bitandukanye tugenda tubashikiriza abantu batarakanda subscribe tubasabye mukande subscribe mukore comment mukore share nkuko mubona kuri Caméra turi kumwe n'umushitsi umukozi w'Imana mwese mumenyereye reka tumuhe mikoro abibwire Yesu nashimwe nitwa Gakumba Timone Auguste ndumubwiriza butumwa bwiza ne kugira ngo uyu mwanya tujye mu kiganiro tukomeze twibukiranye ubuhamya n'ijambo ry'Imana Imana ibaho umugisha murakoze cyane umukozi w'Imana abantu mudutize amatwi muze amatwi Gusenga Everyday nkuko mubibona turi kumwe n'umukozi w'Imana mumenyereye yavuze atareba ntigeze ajya mu ishuri ariko Imana ikora imirimo n'ibitangaza azi ijambo ry'Imana Imana yamuhaye Bibiliya imushyira muri we mu buhamya agiye kutuganiriza mumenye ngene Imana ko Imana ikomeye ko Imana iriho abantu batizera ko Imana iriho kandi irakora ntabwo yakoze mu gihe cyake none umunsi Bibiliya avuga ngo uko yareje none umunsi nikwiri ntabwo ihinduka rero reka tudatinze reka duhereze umukozi w'Imana tugwaye kazi yego tutangira ibyo dukora byose tubikora mu buryo bwo gusenga no kuririmbira Imana tuyihimbaza ndagira ngo uyu mwanya tugiye kwinjiramo wo kumenyesha abantu uburyo Imana yatumenye ntabwo ari twe twayimenye ahubwo niyo yatumenye Bibiliya iravuga ngo turayikunda kuko yabanje kudukunda Niyo mpamvu rero tugiye kubanza dusengera igikorwa tugiye kwinjiramo hanyuma nitumara gusenga ndabaririmbira indirimbo imfasha ibitero bikeya kugira ngo mbone nkomeze ubuhamya Mana turagushimiye cyane tugushimiye urukundo kwawe tugushimiye ineza yawe tugushimiye ko waturinze wabanye natwe warakoze n'ubiherwe icyubahiro dusengere umwanya ngo uyu mwanya ubane natwe muri kiganiro tugiye gukora ubane natwe kandi ushikire umukozi wawe udushikire twese ushikire n'umukameramani mana tuguhaye kazi nakaye muri kiganiro kandi ubuhamya buzafashe benshi buzagere kuri ku bantu bari kure buzahindura abantu abari bacitse intege bongere kugira Imana icyizere tugushimiye Imana kubyumvise mu izina rya Yesu amen indirimbo ya 34 mu ndirimbo z'agakiza nyoborwa mu nzira yose n'ukuboko kumukiza iyo mbo nyineza gira ntabwo mba gishidikanya ndetse ngira umunezero namahora sendereye
angirira ubuntu bwinshi butagira uko bungana, angirira ubuntu bwinshi butagira uko bungana, nyoborwa mu nzira yose niringiye umwami Yesu, antsindira n'ibishuko anyongera mu imbaraga, mu gihe nishwe n'inyota naniriwe mu rugendo rwa rutare rwasadutse ruradudubiza amazi, rwa rutare rwasadutse ruradudubiza amazi, nyoborwa mu nzira yose kubw'urukundo rwe rwinshi, no mu ijuru imbere ya Se nzanezerwa bihebuje, Yesu ku birenge byawe niyo mpfukamye nkuramya, kuko wanyoboye neza muri iyi si ngituyemo, kuko wanyoboye neza muri iyi si ngituyemo. Imana ishimwe. Indirimbo nkunda kandi indirimbo yo gushima Imana, yanyoboye mu rugendo rw'umusaraba, yanyoboye mu rugendo rw'agakiza, kandi ndabishimira cyane. Ndagira ngo mbere yo gutangira n'ubuhamya, kuko uyu ni umwanya, ni umwanya nshaka kubwira abantu ko Imana ituzi cyane. Nta n'umwe yirengagiza, nta n'umwe yibagirwa, nta n'umwe ishidikanyaho. Umuntu wese imuzi mu izina rye, imuzu aho atuye, imuzi neza, ntawe yitiranya n'undi. Reka dusome ijambo ry'Imana ryanditswe mu buhanuzi bwa Yeremiya igice cya mbere, turasoma duhereye ku murongo wa kane. Turasoma mu izina rya Yesu. Yeremiya igice cya mbere umurongo wa kane. Nuko ijambo ry'Uwiteka rinza ko riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyiraho kuba umuhanuzi wanurira amahanga. Nuko navuga nti, nyabuna reka nyagasani Yehova, dore sinzi kuvuga, ndi umwana. Ariko Uwiteka arambwira ati, wivuga uti ndi umwana, kuko abo nzagutumaho bose uzabasanga, kandi icyo nzagutegeka cyose nicyo uzavuga. Amen. Imana yacu ishimwe. Imana iratubwira ngo nakumenye ntarakurema. Iyo mbyumvise mbiha agaciro. Ntabwo Imana abantu biba byitegereje imivukire yacu, bakitegereza imikurire, bashobora gushidikanya Imana. Ariko twe twamenye Imana turabyizera cyane. Imana iravuga ngo nakumenye ntarakurema. Imana twese yatumenye itaraturema, kandi yatweje tukiri insoro. Umuntu akavuka yejejwe afite umugambi w'Imana umuriho, icyo azaba cyo kikamurindira kugira ngo nagere mu bushake bw'Imana, agere ku ntego y'Imana, ikimana yamuteganirije mu isi. Nanjye rero nibwo buryo Imana yandinzemo. Imana yabimenye ko ntabwo byayitunguye kuvuka ntareba. Navutse ntareba, umuryango birayitungura, abaturanyi birabatungura, abantu bose babibonye birabatungura, ariko Imana ntabwo byigeze bitungura, kuko yamenye nta itarandema. Imana yacu ishimwe. Mu mwaka wa 55 nibwo navutse, mvukira mu karere ka Karongi, umurenge wa Gishita,
kandi hafi yacu nta muntu numwe wari uhari utareba no mu muryango wacu ni twaravutse turi abana batandatu ni gegenyine bavutse ntareba ariko ibyo birababaza bibabaza umuntu utaramenya Imana bibabaza umuntu utarayizera kandi kuko byarangoye mu myaka igeze kuri 13 nayimaze ndibwa n'amaso ababyeyi birukanka hirya no hino bashakisha abamvuza birananirana ariko Imana yari kumwe nanjye Imana yari izi ibi byose bizambaho kubera ko ya dia icyo yari yaranshiriyeho yari kizi ntabwo ababyeyi bari kukimenya ntabwo inshuti n'abavandimwe bari kukimenya ariko Imana yari izi icyo yashiriyeho Imana ishimwe noneho ndakura babigerageza nanyuze mu bintu byinshi bibabaje kuko naribwaga n'amaso imyaka 13 yose ntabwo nigeraga mbona amahoro yo mu mubiri kandi niko ababyeyi babonaga benda kunanirwa no kurambirwa kubera ko byari bibaruhije kundera byari bibaruhije kubaho kwanjye byarabagoraga amajoro menshi bararaga badasinziriye ibibazo byinshi byari baragerageje byaranze ariko Imana yabona bagiye gucika intege igakora igikorwa gikomeye kugira ngo bahumurizwe Bibiliya iratubwira ngo hashimwe Imana nyiri humure ryose iduhumuriza mu makuba yacu yose kugira ngo natwe tubone ko duhumuriza bari mu makuba ibyo tubisoma mu rwandiko rwa Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa mbere igice cya rwandiko rwa kabiri igice cya mbere umurongo uhere ku murongo wa gatatu kugeza wa gatanu niyo mpamvu rero iyi Imana ni nyiri humure Imana yatumenye itaraturema Imana yatwejeje tukiri insoro Imana yadushyiriyeho icyo tuzaba kikaturindira kugira ngo irindire ko dukura tugere mu bushake bw'Imana tuyimenye natwe kuko yatumenye niyo yahumurizaga ababyeyi banjye ndabyibuka mu mwaka 63 yarabahumurije ifite ukuntu ihumuriza binyuze mu makuba menshi kubera ko icyo ndabyibuka hari mu gihe kibi mu gihe kigoye mu gihe kibibazo byabaye mu Rwanda by'ubwicanyi umunsi umwe badutwikira mu nzu turi abana bane na nyogokuru badutwikiye mu nzu twa abantu bari bananiwe cyane bari bananiwe tumaze iminsi tuba mu bihuru twarataye ingo izindi zaratwitswe iyo yari yasigaye turaza tuyiraramo ba papa bemera kuguma ku matongo aho inzu bari barazitwitse ariko twebwe iyo bari basize kwa nyagukuru tuyiraramo bigeze rayo saa sita z'ijoro mu masaha 8 z'ijoro baraza barayitwika turimo iragurumana irashya bigeze hagati abari Imana ikangura kandi nano kunkangura kundi kwa makuba yanjye sinasikiraga ibitotsi byinshi kubera uburibwe bw'amaso ndabyuka ngenda mu nzu menya ko inzu yahiye maze kumenya ko yahiye ntangira mpera kuri nyogokuru ndamubyutsa n'abakuru wanjye ndababyutsa na murumuna wanjye kandi iyo nababyutsaga babyukaga bantuka kubera ko bari bananiwe cyane bagira ngo mbareke bakomeze bisinzirire ariko bari bahejuru bagasanga umuriro wageze hejuru yawe turasohoka twese tugeze hanze inzira cika muri iryo joro nibwo mu mako muri ibyo bibazo byinshi mu bigaragara nk'ibikomeye nibwo Imana ihumuriza Imana rero nibwo yakoze icyo gikorwa turihisha kuko twavugije induru dusohoka ariko tuza kwibwira mu mitima tuti none waba yatwitse inzu yaba ari hafi turagenda twihisha mu rutoki abantu barahurura baratubura ariko tumaze kumvamo papa twumvise papa ko ari muri abo bahuruye kuza gutabara tubona kwishura mu rutoki bari babuze menshi babuze bati bahiriyemo dore nta utamba nubwo batatse ariko babuze aho banyura basi ariko bagiye kubona babona twese turahari papa arishima ariko avugana ikiniga arabaza ati se ninde wabakanguye twabonye umwotsi saa 8 ninde wabakanguye nyogokuru aravuga ngo nta wundi wigeze abimenya uretse Gakumba niho dukanguye twese papa avugana ikiniga cyinshi avuga ngo
aravuga ngo Imana yavuze ijambo ry'ikinyarwanda bakunda gukoresha aravuga ngo nukuri menye ko akamuga karuta gaturo ni ijambo rivuga ngo menye yuko uwamugaye aruta uwapfuye Imana ishimwe amen ubwo nibwo buryo Imana ihumuriza abantu bamaze kugera kure abantu bibaza ko hari ibintu bidashoboka ariko Imana ikabereka ko hari ibishoboka kwibi ibitafite umumaro Imana ibikoresha umumaro ibitariho Imana ibihindura ibiriho kandi ni nako yabivuze mu rwandiko rw'Abakorinto Pawulo yandikira Abakorinto mu rwandiko rwa mbere igice cya mbere umurongo wa 26 haraho yavuze guhamagarwa kw'abantu arabivuga neza reka turi iri jambo reka turisome kugira ngo tubyumve neza urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 26 kigeze 30 ubona ko Imana ibuza abantu shaka ko abantu bicisha bugufi nibirate akaba ariyo birata reka tuwasome muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data yuko abubwenge bw'abantu bahamagawe atari beshi n'abakomeye bahamagawe atari beshi n'imfura zahamagawe atari nyinshi ahubwo Imana yatoranije abaswa bo mu isi ngo ikoze isoni abanyabwenge kandi yatoranije ibinyantege nke byo mu isi ngo ikoze isoni ibikomeye kandi nibyoroheje byo mu isi n'ibihinyugo nibitariho Imana yarabitoranije ngo ihindure ubusa ibiriho kugira ngo hatagira umuntu wirata imbere y'Imana niyo ibaha kuba muri Kristo Yesu waduhindukiriye yaduhindukiriye ubwenge buva ku Mana no gukiranuka no kwezwa no gucungurwa kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo uwirata yirate uwiteka amen Imana ishimwe niko guhamagara kw'Imana niko gutoranya kw'Imana Imana itumenya twese Imana ituzi twese izi umuntu wese itamwiteranya n'undi ariko iyo bigeze mu gihe cyo guhumuriza ni nayo iduhumuriza yahumurije umuryango wanjye bituma papa amenya ko nanjye mfite nagira umumaro byari bigeze aho bananirwa ariko byabashubujemo imbaraga babonye bumvise icyo gikorwa gikomeye babonye ukuntu turokotse umuriro papa asubizwa mu imbaraga bamaze iminsi babitekereza bakabona koko nta kimana ikorera guhomba Imana ishimwe kandi nayo urumva guhamagara Pawulo yerekanye neza guhamagara kw'Imana ngo muzirikane guhamagarwa ubwenge bw'abantu ntabwo ari bo bahamagawe benshi nabi n'abanyambaraga si bo bahamagawe benshi ariko Imana yatoranije abaswa bo mu isi ikoze isoni abanyabwenge banze kuyizera itoranya ibinyantege nke ngo ikoze isoni ibinyambaraga byanga kuyizera byigendera uko bishaka itoranya n'ibitariho n'ibihinyurwa mbese abo bantu bose yarabatoranije ibyoroheje ibitariho ibihinyurwa irabitoranya kugira ngo ihindure ubusibiriho ibyo rero ni ugutoranya kw'Imana kandi guhamagara kw'Imana no gutoranya kw'Imana ntiguvuguruzwa ntawe ushobora kubivuguruza nta n'umwe ni ku ijambo ry'Imana ritubwira guhamagara kwayo gutoranya kwayo ntikuvuguruzwa hanyuma icyatumye bikora ikora ibimeze bityo ni iki kugira ngo Yesu Kristo umwana wayo aduhindukire ubwenge niwe abamwizera bose abahindukira ubwenge buva ku Mana bwa bundi bumanuka buva mu ijuru buka mu mitima yacu nibwo butuyobora iyo tumaze kwizera nibwo butuyobora iyo tumaze kumwiringira Imana ishimwe kandi nibwo butuma ducishwa bugufi Imana yacu igashyirwa hejuru kubera ko aravuga ngo niyo duhindukiye ubwenge buva ku Mana kugira ngo bigaragare mu gutoranywa kwacu mu kwezwa kwacu mu guhamagarwa kwacu twe kwishyira hejuru ahubwo twicije bugufi kugira ngo hatagira umuntu wirata hatagira umuntu wirata ko hari ibyo bimuteye guha ibiyiteye kumuhamagara
hatagira umuntu wirata ko ari ubwenge buyiteye kumuhamagara, ari imbaraga biyiteye kumuhamagara, ari icyubahiro, ari ubutunzi, ari umuryango munini. Reka da, ntabwo ari ibyo. Ngo uwirata wese yirate Uwiteka, yirate kwazi Imana. Imana ishimwe. Ndakomeza, Imana yaramfashije ubwo buzima nabwo. Ntabwo Imana ijambo ry'Imana natubwira ngo nubwo ntabwo ijya yemera ko abantu bayo bakomeza kubabara iteka, ijya ibihindura, irabihindura rwose. Mu maganya ya Yeremiya yarabyerekanye ko idakunda ko abantu bakomeza kubabara iteka. Irabyemera ngo abantu bakomeze bababare, banyura ahantu hakomeye, kandi ntabwo ibahanye ibiri kumwe nabo, ariko ntabwo yemera ko abantu bababara iteka. Iryo jambo turaza kurisoma. Niyo mpamvu imyaka 13 yashize, mu mwaka wa 68, Imana amaso yari yarabaye manini cyane, nta n'umwe wari gushobora kuyabaga. Bari baragerageje birabananira kubera ubutunzi butari bubakundiye kububona, ibintu byarabashizeho, ariko Imana irabyikorera. Muri 68 mu kwezi kwa kane, aya maso ko yari manini, ndetse n'uba mukato n'abana barampunze, ndashobora gusura imiryango, ariko mba mu rugo gusa nahava, ariko Imana yari izi uko bizagenda. Uwo mwaka nibwo mu gitondo kimwe cy'ukwezi, muri uko kwezi kwa kane, banyohereje kujya kurinda imyaka, barambwira bati batugabanya imirimo twese, baravuga bati nawe ujye kurinda ibishyimbo, uhagarare hari ufata ibintu aho ngo ujye mu rutoki, ugurutse inyoni. Hanyuma papa akoresha ijambo rivuga ngo Bibiliya iravuga ngo udakora ntakarye. Ndagenda nanjye njya kurinda inyoni, abandi bajya gusoroma ikawa, abandi bajya kubagara ibishyimbo, nanjye kurinda, nkajya mfata ibinonko, nkajugunya mu rutoki, nkagurutsa. Ariko bigejeje nko mu masaa yine nunamye, abantu bari bari hirya bahamagaye mbati inyoni barampamagara, dore ko nta n'izina nagiraga, bavuga ngo ni Ruhuma. Barahamagara bati inyoni zamaze imyaka nunama n'igihunga cyinshi, sanga hari igiti gisongoye kiri hasi y'ibindi, nuko igiti nunamye n'imbaraga gihita kishita mu jisho kirinjira. Nanjye numva birantunguye, nta nubwo nababaye muri uwo mwanya, narwanye nacyo ntavuga, sinabashije kubona imbaraga zihamagara bo hirya, navugije induru ngikuyemo gikurikiwe n'amaraso menshi. Nibwo navugije induru ndirukanka, abantu bayoberwa ibibaye bagira ngo ninzoka indiye. Ngeze no mu rugo, abari ku irembo babagara mama na mushiki wanjye, bagira ngo ninzoka indiriye mu bishyimbo, baza bareba, ariko basanga amaraso arameneka nk'amazi ava muri robine, arameneka arameneka. Mama tumutwe aravuga ati mwana wanjye, kageza kandeba kogera kasubira akavuga ati mwana wanjye wagiye kera kubusa none urapfuye. Nuko n'abaturanyi bazaga bakavuga, nta n'uwashoboye kugira igitekerezo cyangwa imbaraga ngo njyane kwa muganga. Amazi amaraso yaramenetse ageraho akama, hakurikiraho amazi nayo arameneka kugeza aho akama, hakurikiraho inyama, nkajya nkuramo inyama zimeze nk'utupapuro nkazijugunya. Nuko bibaho ndarwara, ni wo mubabaro nzi nagize ukomeye cyane, ndababara ariko mara ibyumweru bibiri ntarasinzira n'umunota n'umwe mu ijoro cyangwa ku manywa, ndibwa gusa mvuze induru nta kwihangana, na urumva n'abandi ntibasinziraga. Nuko ariko Imana aho niho nakuye umuhigo w'isengesho rikomeye, nkajya mbwira Imana, Mana ishobora byose, nunkize ubu buribwe ukanyize uyu mubabaro nzagukorera, kandi uzanjyana aho ushaka nzajyayo. Niryo sengesho nari narahinduye, niryo navugaga gusa kurangiza ibyo byumweru bibiri. Icyumweru cya gatatu gitangiye, ya jisho ryari ryara n'ingohe zitaboneka, wari umwobo gusa. Ariko muri cya cyumweru cya gatatu gitangiye, ijisho ryari ritangiye kugarukamo wa mwobo umaze gusibangana, n'ingohe zitangiye gutumburuka. Imana impa ibitotsi, ndasinzira, sinzira amasaha 18. Amen. Amasaha 18 nyasinzire nka bajya impaka, n'ubundi ntabwo nari mfite gukanguka, nari mfite ibirarane by'ibyumweru bibiri.
ariko bajya impaka mama arankangura ankanguye ndicara ndahaguruka ndagenda numva nta busonga n'umuri mujisho numva nakize nibwo natangiye ubwenge bwa muri icyo gihe bwatangiye gusubira kubyiye ntangira kwibaza iterambere ntangira kwibaza uko nzakora ntangira kwibaza icyo namarira mama utarigeze ajya kukiriri yambyaye utarigeze aruhuka batigeze babwira neza bahi impundu yabyaye ahubwo bavuga ngo abyaye igihwereye numva icyo nzamukorera ari iki nuko ntangira gutekereza umushinga ndavuga nti mama yahinguye arahingura akateka ananiwe kuva uyu munsi ntabwo nzongera kumwemerera ko ateka ahinguye azajya asanga nayishije ndabimubwira aravuga ngo ntabwo nzabishobora ariko ibizakurikiyeho naramubwiraga nk'abaza murateka iki ibyo bafite bakabisigira niba ari ibishyimbo bakabisigira nkabitonora nkanabiteka bagasanga byose nabihishije Imana abona ko yatangiye kunezeza ababyeyi kuko bajyaga bageraho bakicara bakavuga bati mwana wanjye rwose wadukuye ku muruhu ukomeye ibyo bari bafite nicyo nta nk'abari bakigira zari zarabashizeho kubera kubera ubwicanyi bwabaye muri iki gihugu babanzirizaga kunka nuko akambwira ati ndaguha inkoko nawe izajya guterera amagi papa nawe ati ndaguha ibiti icumi by'ikawa ntangira nanjye kugabana kubera icyo gikorwa gusa nakoze Imana ishimwe Imana niyo nyirihumure ryose ndayishimira rero ko yatumenye itaraturema kandi katweza tukiri tsoro ariko adushyiriraho kuba abahanuzi bahanurira amahanga niyo ibi yari ibizi ko bizaba ko n'amahanga azabyumva ko ubutumwa buzabuvuga nkaba ubu ndi Kigali naravuye ku Kibuye Imana irakomeza irandinda yanyujije muri izo ntambara urwo rupfu yararundengeje muri 63 muri 73 ndenze urundi rupfu neza narugeze imbere umuntu ari kumbaririza abaririza muhagaze inyuma ngiye kumusuhuza numva arabajije ngo ese ngo Gakumba ngo cya gihuma kiri hehe icyo gihe nabwo hari ubwicanyi bukomeye muri 73 ngo cya gihuma kiri aho yabazaga niho nari naraye ndaye kandi nari ngiye gusubirayo arabaza baramubwira ngo nta ngo yaraye hano ngo kandi nta handi ari buge ngo nubundi aragaruka hano hanyuma akubita umuhoro hasi ibitaka bintarukira aravuga ngo simba ngo icyo gihuma ne nagica umutwe Imana ibimpore nuko amaze kubivuga gutya numva ko umuntu yamaramaje kungirira nabi subira inyuma Imana irampisha ntiyamwereka n'igicucu cyanjye Yesu nashima amen narokotse impfu nyinshi muri ubuzima ndashimira Imana ko yandokoye jambo ry'Imana ratubwira muri rwa rwandiko twasomye muri rwa rwandiko yandikiye Paulo yandikiye abakorinto mu rwa kabiri mu gice cya mbere umurongo wa 10 yavuze ko Imana yaturokoye urupfu rukomeye yaturokoye urupfu rukomeye kandi irakomeje kuturokora amen Imana ishimwe Imana irakomeje kuturokora yaturokoye urupfu rukomeye ni umurongo wa 10 niko umurongo uvuga w'igice cya mbere n'umurongo wa 10 nanjye rero iyo ntekereje izo mpfu yandokoye urwo rwa 73 yandokoye urwo ngurwo nyura no mwikawa zisasiye ntihigeze yumva nkandagira arambura pe Imana iramunkiza Imana inkiza urwo rupfu muri 78 Imana yangijije nanone urundi rupfu rukomeye rw'inkiranyica asanga inka ziri kurisha abashumba sinamenye iyo bari bagiye inkirane runjugunya mu muvumo ngarutse asanga iracyantegereje irongera isubizayo ngarutse ubwa kabitatu Imana nsanga yayinkijije yayikuyeho bongera kumbona nabyimbaganya umubiri wose baranyoberwa Imana ikomeje kuturinda Yesu nashima ubwo muri 78 hari igihe gitoya hari hasigaye igihe gito Imana yabonaga ko ntakwiriye gupfa ntarayimenya kuko muri 79 niho nakiriye Yesu niho nakiriye Yesu umukiza wanjye ndamwizera numvaga ubutumwa ariko ntibugiraho bukora ntibugira icyo buhindura ariko hari umunsi umwuka wera ijambo ry'Imana riratubwira ngo umwuka wera naza azatsinda bisi abemeza ibyaha
umwuka iyo ataraza ngo akwemeze naho abantu bavuga naho abantu bakoresha ubwenge bakoresha amagambo akakaye nacyo byaguhinduraho ari ku mwuka weriye yaje atsinda bisa akabemeza ibyaha akabemeza iby'amateka akabemeza ibyo gukiranuka Yesu nashima ibyaha ibyaha bikomeye no kutizera Yesu ntabwo barabivugaga bakoraga ibishoboka nari mfite naho nsengera ariko nta cyari cyarampinduye ariko umwaka ndabyibuka mu kwezi kwa kane uyu kwezi kwa kane nkugiriramo umugisha ukomeye nubwo wabitekereza ugasanga hari abo bahuye n'ibibazo mu kwezi kwa kane ariko ku kwezi turagusangiye nyamara habamwo n'imbaraga nyinshi ukwezi kwa kane nibwo Imana yabaza y'amaso yanjye yibabagishije igiti ukwezi kwa kane niko nakijijwemo na ukwezi kwa kane ko muri 79 ninjiye mu cyumba cy'amasengesho abantu bandaritse amasengesho yaberaga mu rugo rw'umuntu hanyuma ndagenda babwiriza nanga kwinjira imbere nicara hanze numvira ubutumwa hanze ariko rwose baranyinginga ngo ninjiremo ndanga bakora ibishwa zambwiririze hanze ndagije ndataha ndavuga ngo nzagaruka kuwa kabiri utaha cyo gihari kuwa kabiri ku cyumweru waho kabiri utaragera ku cyumweru ndi mu nzira ntwa igicupa cy'inzoga giye gusengera umwuka wera niwe waje arantsinda asanga mu nzira ngenda anyibutsa amagambo yose numvise anyemeza ko ndi umunyabyaha numva ubwoba n'isoni numva kuba umunyabyaha binteye isoni numva gutwara inzoga binteye ubwoba nahura nakumva abantu bavuze nubwo nabarokore bagiye kumbona ntwaye n'insoga numva ibyaha byanjye byazamutse birasa n'ibiri numva mbese umwuka wera yansinze ndatasi iyo wabonye ngera mu rugo nagira guhamya mbwira mama nti uhera none ntuzongere kuntuma inzoga arambwira ati nintaye gutuma ntabwo nzongera nanjye kuyiguha nuhere kuri iyi ngiyi uyinyime kuva kuri iyo ngiyo nasubiye mu cyumba kuwa kabiri inzoga naramaze kuyanga subira mu cyumba nijyana mu cyumba ndababwira ngo nicare imbere ndagenda nicare imbere barabwiriza babwiriza amagambo y'Imana meza hanyuma bahamagaye abihana twese twihana turi urubyiruko rwinshi rwinshi turapfukama twese baradusengera barangije kudusengera abandi barihagurukira igihe basigara mpfukamye baraza bakajya banyongura baterega abandi bahagurutse nababwira nti nabizi nabimenye bagiraga ngo ntabwo nabimenye nababwira nti nabimenye ariko ndashaka kwatura ngipfukamye hano ndatura abantu bagira ngo ndibeshyera ariko ibyo navugaga byarukuri kuko nubwo ntarebaga ariko nari umunyabiza umuti bibiri iratubwira ngo mutima wa kamere utera urupfu ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro nubwo ntarebaga ariko nari umunyabyaha kuko niyo mpamvu rero umuntu uri yakwiye kwihana akatura neza ndabyibuka abantu bapfukamye muri icyo gihe bagapfa kwihagurukira benshi ntibakibirimo benshi babivuyemo vuba ariko narapfukamye naturapfukamye bagaruka ubwa kabiri kunsengera burya ntabwo abantu bose bahaguruka kimwe ntabwo abantu bose bavuka kimwe nanjye navutse ndashimira Imana ko navutse neza navutse neza nubwo byari bigoye kuvuka kwanjye kumubiri ariko navutse neza mu buryo bw'umwuka Imana ishimwe amen ndatura kandi byo natuye icyo gihe ntabwo nabisubiyemo nakomeje gucungana nabyo kugira ngo ntabisubiramo ndetse nibindi nagiye nibuka nagiye ndwana na kamera n'imirimo ya kamera ndwana nayo kugira ngo nkomeze kwezwa Imana yinyezeho icyo numva kirwaje igitugu ngasenga nkiriza ubusa kikambaho Imana nkomeza kuyegera natangiranye n'intambara z'umusaraba ntangira guhura n'ibibazo no gukubitwa no kwimwa agaciro guteshwa agaciro mbese ibintu bikomeye ariko Imana yaranditse amen aho niho natangiye gukunda cyane ijambo ry'Imana numva ndarikunze numva ndarikumbura ko buri mwanya nkajya nava mu rusengero mu rusengero rwa depera aho ngaho twasengeraga
aho nari nihaneye muri icyo cyumba banjyana mu rusengero ariko narahavuga nkajya gutira Bibiliya nkajya gutira Bibiliya natambuka abantu nkumva barahamagaranye nimuze murebe ruhuma atwaye Bibiliya ese burya asigaye asareba ariko nge ntacyo byari bimbwe nari mfite intego mfite intego yo kumenya ijambo ry'Imana amen kandi narazaga nkayirambika nkayirambura ngapfukamo mukunda nari narahisemo sengeramo karambura Bibiliya nk'usoma nkayiborara hejuru kabwira Imana ni Imana ndabizi kushobora byose andukura amagambo muri iki gitabo yandike mu mutima wanjye nubwo buryo Imana nakomeje kwinginga nyihendahenda ngo nyigishe Bibiliya Imana rero irafasha mu gihe gikwiriye Imana ikora mu gihe gikwiriye ntabwo ikorera ko twayititirije ntabwo ikorera ko gusa irakora mu gihe gikwiriye yabwiye Aburahamu ngo mu gihe cyashyizweho igihe Imana yashyizeho ikumenyesha ijambo ryayo igihe Imana yashyizeho irakurokora igihe Imana yashyizeho ikuteza imbere ntabwo biva ku mbaraga zacu biva ku mbaraga zayo Imana ishimwe nakomeje rero kwititiriza Imana sinumva igisubizo cyayo ariko ahubwo ikageza izindi ntambara ziri ku ruhande najya kubona nkabona indwara y'intambara zari mu muryango zo guteshwa agaciro igahagurutsa umunsi umwe ndibuka ko yahagurukije inzoka kugira ngo irwane intambara inteshe indwanirire ni rya jambo riba rigarutse ryo umuntu yarakubitwa kicishwa inzara akababazwa ariko muri izo byose Imana irakwemera kubinyuramo tugihagaza aha reka dusome ijambo ry'Imana niryo ryando kwereka nge turisoma reka dusome amaganya ya Yeremiya bice bitatu dusome amaganya ya Yeremiya bice bitatu turasoma duhereye ku murongo wa 24 nibyo rwose Uwiteka abera mwiza bamutegereza turasoma izina rya Yesu umutima wanje uravuga uti Uwiteka niwe mugabane wanje nico bituma nzaja mwiringira Uwiteka abereye mwiza abamutegereje n'ubugingo bw'umushaka ni byiza ko umuntu yiringira ategereje agakiza Uwiteka atuje birakwiye ko umuntu kuremererwa akiri umusore yicare yiherereye kandi yiyo yihoreye kuko Imana yamushizeho nakubita akanwa ke mu mukungu niba hariho ibyiringiro ategere umusaya we umukubita bamuhaze ibitutsi kuko Uwiteka atazagira ubwo areka umuntu iteka naho yababazwa umuntu ariko azamugirira naho yababaza umuntu ariko azamugirira ibambe nkuko imbabazi ze nyinshi zingana amen Yesu nashimwe naho yababaza umuntu ariko azamugirira ibambe nkuko imbabazi ze zingana nuguvuga ngo arakureka ukategereza gakeza ko Uwiteka utuje ugategera busayo gukubita bakaguhaza ibitutsi ariko Imana ikakurengera icyo nicyo yakoze umunsi umwe ijoro rimwe irandengera ikoresheje inzoka ye mu gihuru kuko nibuka ko naje mvuye nabanzaga kuzenguruka karitsiye nkabwiganiriza abantu ijambo ry'Imana nkagaruka bari banzi businzi bwanjye banzi umwe bw'itabi banzi bigambo bitari byiza hanyuma rero nange nkajya kubahamiriza kuko ijya kurisha buri gihera ku rugo n'umuririmbyi niko yabivuze ngo tugomba guhera hafi yacu noneho rero ntashye ninjoro nsanga nta muntu n'umwe uri aho ngaho mu kazuka ko mu gikari n'igihe wakarayemo genyine ninjiye ndakingura ndagenda nicara ku musego waho ryama ndasenga ngo ryame ariko ngisenga ijwi riraza rirambwira ngo va hindura inkweto wari wambaye wambare izindi numva ko
numvira ijwi ry'Imana na nitoje kumenya ijwi ry'Imana no kuryumvira nkaritega amatwi nkumva kuko ari ry'Imana numva iryo jwi rimbwiye ngo hindura inkweto nari nambaye inkweto za pantufle zitagiye gucika mu birenge ndazambura nambara plastike zari ziri iruhande rwanjye nzishyiramo ndangije numva hari imbaraga zimpagurukije ntangira gusenga nzunguruka ngeze hafi y'umuryango sanga nkandagira ikintu ngira ngo numwende uhaguye ndikikandagira nkajya nsetaho ikirenge nkumva ntikihava nkajya manura kuboko ngo ngifate numva ko ari umwenda intoki zikababwa nkazisubiza hejuru bibaye inshuro ya gatatu numva ijwi rimbwira ngo iyo ni inzoka wakandagiye numva nibyo koko nsubirayo n'ubwoba bwinshi nsubira ahandi nasengeraga ndasenga mpamagara Yesu gusa kubera ubwoba ururimi ntirwashoboraga kuvuga ibyo ibiri mu mutima kubera ubwoba bw'umubiri hanyuma ndasenga mpamagara Yesu ariko muri Yesu harimo imbaraga muri Yesu harimo ubushobozi iyo uhamagara izina rye washobora guhamagara ngo mana Imana ni nyinshi n'abantu nabo bifite Imana zabo araba bafite imirinzi y'ibiti araba bafite imiko n'ibindi byose babaje bagira Imana ariko izina rya Yesu rirakomeye nuko mpamagara izina rya Yesu numva mpawe imbaraga ndongera ndahaguruka ntangira gusenga nanone nzunguruka subira hahandi ntangira numva mpawe kwizera gutegeka ndavuga ngo mpamagara yanzuka wanzokawe mu izina rya Yesu ndagutegetse numvaho urindire bakwica numva biremeye mu kwizera kurarema numva biremeye ndasohoka njya gukomanga kwa papa ndababwira nti muze mbwira papa nti shake cyane itaruzo y'ucinzo kiri hano arambwira ati warasaze cyane sinakubwiye ko ya madini wagiyemo yagushajije inzoka wowe wigeze ureba inzoka wayumva igenda wibeshya n'ubisazi byawe ni imbeba genda wiryamire naho ubwira ngo ntabwo ari imbeba ni inzoka kandi nayitegetse mu izina rya Yesu ntaho ijya biratinda banza kubyanga ariko bigeze mama atangira kumufasha aramubwira ngo wagiye kuko byari bibaye hafi saa sita z'ijoro arabyukabyukana inkoni n'uburakari urumva umuntu byuze mu bitotsi arabyuka arambwira ngo ngwino unyereka aho iri ngo ariko nintayibone y'inkoni iragucikiraho ndagenda ndamubwira nti isunika urwo rugi urayibona iruhande rw'urukuta asunitse asanga inzoka iracyahizingi arayikubita arayica arangije kuyica ayitwikirira hano mu gitondo ajya gutangira abantu bose bakaza akabereka ngo Yesu ari wanjye Yesu ari wanjye hari n'ibindi Imana ni irakomeye ikora ibintu bitangaje Yesu ntashimwe Imana rero yaradufashije icyo gihe papa aramamaza yamamaza Yesu abantu bakamubaza batese Yesu ari hehe akabereka iyo nzoka iyo nzoka ze niyo Yesu aravuga ati mureke mbasobanurire umwana wanjye ntiyigeze areba kandi yambwiye ngo inzoka irahari n'inzo nyinshi ndamubyanga ndamuhakanya ko nzi ko atareba ariko yambwiye ngo irahari ntaho ijya nayitegetse mu izina rya Yesu ati urumva rero ko Yesu ari muri Gakumba arabahamiriza arangije ahindukira abo mu rugo arababwira ngo ntihazagira umuntu wongera kugirira nabi Gakumba ngo ahubwo najya ajya gusenga ajya bitubwira atubwira igihe azazira tumwitegure Yesu nashima narasengaga nkaza ntihagira unyakira Imana rero ikibi gikuyeho amen Imana yarwanye intambara nyinshi muri ubwo buzima kugezaho muri 80 mu kwezi kwa mbere yampaye yanyiyeretse iranyereka nabwo narengisengera iryo jambo ariko iranyereka nari mu rusengero nsenga kandi nari mazemo iminsi njyenyine ariko numva ijwi rimbwira ngo numve ijwi rimbwira ku hari byerekeraga nko mu masaa 9 ijwi riraza rirambwira ngo gakumba nikarambe nambwira ngo bamaso nganire nawe nduwiteka ntega amatwi cyane arambwira ngo ndagira ngo nkubwire ko naguhinduriye amateka ntega amatwi cyane nakwandukuye mu gitabo cy'urupfu nkwandika mu gitabo cy'ubugingo ntega amatwi numva ibyishimo birimo kuzamuka biba byinshi arambwira ngo kandi izina bahoraga bakwita
narisibye mu mitima y'abantu nta uzongera kuryibuka. Iryo ni rihezina ni ruhuma. Imana ubwo leta yari yashyizeho ayo mazina yose yashyizeho itegeko ryo kuyakuraho ko aritesha agaciro. Ariko jye Imana yararikuyeho kera nta wongeye kuryibuka. Kuva muri uwo mwaka nta muturage wongeye kurimpamagara muri Kigali barabizi nta wigeze kumpamagara ruhuma. Imana yari kuyeho kubera ko Imana yarisibye mu mitima y'abantu. Yesu nashimwe. Irangije ukomeza kunganiriza numva arambwira wambwiraga arambwira ngo kandi naragutoranije kuba umukozi nagutoranije kuba umukozi wanjye nzakorana nawe imirimo itangaje nzakorana nawe imirimo ikomeye numva ibyishimo birimo kuza byiyongera arambwira ngo kandi uzajya i Kigali yambwira n'izina naho nzahera. Imana iraguhamagara kurya yahamagaye Aburahamu ikamubwira ngo va mu gihugu cyanyu siga inzu ya so ujye mu gihugu zakwereka. Nuko Imana ihamagara nanjye yampamagaye icyo irabimbwira irangije yambwira ngo uzajya Kigali kandi uzabwiriza akazi miri ubutumwa ko afite ubugingo azagufasha mu murimo ngo uhamagariye. Numva nangije kumbwira gutyo ndahaguruka numva ijwi riratuje nanjye ndahaguruka ndambura amaboko nshima Imana ndayibwira ngo Mana ndagushimiye ko unyemeye abandi batanyemera. Nanezerwa numva nahuye n'Imana ntegereza nkomeza gusengera kuzaza i Kigali. Imana ishimwe. Ubu ni ubuhamya ntabwo twanabutanga bwose kuko nibuka ko uko kwezi kwa uwo mwaka 80 washize ntaraza i Kigali nsubiye inyuma gatoya uwo mwaka na uko kwezi kwa kane na niharinyemo ko 79 nabatijwe muri uwo mwaka mu kwezi kwa 7 ariko mu kwezi kwa mbere mvugana n'Imana ijo bikomeye gutyo kandi mara uwo mwaka wose nsenga ngo Imana inyobore senga Imana inyuzuze umwuka wera kuko ntacyo nakora ntuzuye umwuka wera. Umwaka wa 80 urashira wa 81 mu kwezi kwa 3 nibwo Imana yanyujuje umwuka wera. Hanyuma mu kwezi kwa 6 nibwo nageze i Kigali Imana ikoresheje umuntu andihira itike nzi Kigali kugira ngo nsohoze ubutumwa bwayo. Yesu nashimwe. Amen. Mwari mukiri ngaho ugiye huzuye umwuka wera abantu bakuzuye umwuka wera mu gihe huzuye umwuka wera wumvise byagenze gute umwuka wera yaje gute ngo abantu babyumve ngo umwuka w'Imana yakujeho ari ibintu utarusanzwe umwere utaruzi. Namaze iminsi ndi mu bihe byo gutegereza umwuka wera nategereje umwuka wera ndasenga nawingi ndinginga tukajya mu masengesho n'abandi yo kwiriza ubusa tukamara iminsi hariho ibihe byiza cyane kuba uryo umuntu naragendaga navaga mu rugo nkazagaruka amaze nk'icyumweru ijwi ryaragiye narasaraye ariko kubera ibitaramo twabagamo. Hanyuma nanjye naza nkagira umwanya wanjye wo kwihererana n'Imana nagiraga narasengaga ariko nanezezwaga cyane no kuba jyenyine no kuba mu bihe byanjye jyenyine. Navaga muri bya bihe dufatanije n'abantu tubana muri groupe ngafatanya n'abandi benshi mu bitaramo binini byabaga mu majoro ariko nkagira n'umwanya wanjye wo gusenga jyenyine. Nari mfite aho nsengera kenshi nkajya no mu rusengero nkamaramo iminsi nk'itatu ndi jyenyine. Mwuka wera rero narawusabye kandi ndinginga ngira n'igihe cyo kwirinda cyo kwiyeza najya no kuryama nkumva ntacyo nshaka kurarana mu mutima. Nabaga mu bintu byo gucuruza amakawa nabaga ndimo ntegereza ibintu abandi mu amadene nabaga ndimo ntegereza byinshi umuntu aba bicicikana mu mutima ariko iyo nageraga kuryama iyo nabwirizaga ubutumwa mu rugo nkumva batangiye kuhindukira ntibabyumvise narazaga nkaza nkajya kwanjye jyenyine ngatuza ngashaka gutuza nta bintu ibintu bicocetse mu mutima nta bintu ushaka ko bikomeza gusakuriza mu mutima ibyo amafaranga ibyo amadene biceceke numvaga nshaka. Kandi muri icyo gihe nari niteguye cyane nararaga nambaye nk'uwiteguye
nk'uwiteguye koko umunsi mukuru nk'uwiteguye kujya gusenga nk'ha hari ibintu natekerezaga buryo yiri umwana ubu natekereza ibintu byinshi ko nari umwana mu gakiza urumva ntagiye nari mfite kinini ariko natekerezaga ibi ese ko tujya kubatizwa mu mazi menshi tugashaka umwambaro wo kwambara kuri uwo munsi mukuru none se ni gute bwo umwuka wera nazabatizwa mu mwuka wera ntambaye ese ubumbatijwe mu mwuka wera ngavuga mu ndimi ababyeyi ndibakijwe bagasanga ndi kuvuga mu ndimi ntambaye ubusa kera abantu muri iyo myaka yacu abantu bararaga biyambara ibusa bakuramo imyenda bakirosa ikirago nuko bari babayeho nkajya ndara nambaye kuko nabaga ntegereje ko Yesu ari bumbatize mu mwuka wera nuko muri iyo gacecekeje umutima nakumvusa ku rw'ibintu rukarutse mu rw'amafaranga n'abadene n'aba nisho nkabyuka ngongera ngasenga gacecekeje umutima hari ijambo riri muri Yesaya gica cya 35:15 ngo nimugaruka mu gatuza Uwiteka yaravuze wera wa Isirayeli yaravuze ngo nimugaruka mu gatuza muzakizwa mwituze no mu byiringiro niho muzaherwa imbaraga ariko Imana ikabaga ngo baranze yero icyo gihe natushije umutima nkajya mbera nushije umutima ushaka rwose ngongera ngabyuka nuko nararaga ntegereje ariko hari ijoro rimwe ryaje nambaye numva ndi mu bihe byiza numva ndi mu bihe byiza byo gusenga narota nduta senga erega urya abantu benshi batekereza ibi bintu ntabwo ibintu barabisobanukirwa ntabwo rimwe dushaka ko ibintu biba kumugaragara gusa ngo abantu bamenye ko twabate ariko ntabwo Imana ibatiza umubiri ibatiza umwuka ibatiza umuntu w'imbere niwe ukwiye kubatizwa kuko Imana niho idusanga ikatwigisha ni uyu muntu w'imbere niwe ishaka ni nawe iterurika ikajya kumwereka kumuhishurira umuntu w'inyuma asigaye aryamye ari umurambo umuntu ukabona yavuye Kigali yagiye Cyangugu yavuye Kigali yagiye muri Amerika yagiye kureba ibyawo ntabwo ari umubiri ujyayo ni umwuka ujyayo ni umuntu w'imbere utembera niyo mpamvu naratangaye cyane muri iryo joro natangiye ibihe byiza ndota ndimo senga ndasenga kugezaho amasengesho numva akamye mbona umuntu aje neza ndeba afite impuhwe azaseka ankunze cyane mbona umuntu wera umeze neza araza senga afite impuhwe anyegera yarafite ikibazo nabona ni hari ibintu bita amabesani yera y'umweru manini arakizana cyari kiriho amazi yarakizanye aranyuhagira arangije andambikaho ibiganza ndambitsweho ibiganza numva ndatarwa ntangira kuvuga mu zindi ndimi ndavuga mu zindi ndimi numva nakangutse ahantu narindi hahindutse amazi gusa kuva uwo munsi ntangira kuvuga mu ndimi nuko nabatijwe mu mwuka wera ndi mu buriri aho ryamye naho nabatirijwe mu mwuka wera nsinzire kwa kuri buri abantu benshi ntabwo bazi uyu mugambi abantu baracya baba basaba kumubatiza mu mwuka wera uzi ko hari abantu babatirijwe mu mwuka wera bagahora babishidikanya kubera ko bashaka ko ibintu bibera kumugaragara abandi bose bareba ariko iyo usomye ni muri Yobu aha Yobu 33:14 Imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu atabyitaho Imana ivuga rimwe ndetse ikavuga kabiri nubwo abantu batagira gute batabyitaho mu nzozi n'umwiyerekwa rya nijoro igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo niyo yumvisha amatwi y'abantu igashyira ikimenyetso ku byo ibigisha kugira ngo igamburuze umuntu mu migambi ye imare umuntu ubwibone bwo mu mutima niwumva buhishwe mu mutima Imana naho ikorera
irazi kabatiza ni ishora kuzika abantu benshi bashobora kujya muri ibyo bihe byiza byo gusenga ninjuru ikazi kakubatiza umwuka wera ukavuga mu ndimi ariko bazaba bavuga bati ninde wabatijwe umwuka wera wowe ukavuga ngo ntabwo nigeze mbatizwa kubera ko itabikore mu rusengero abantu bose bareba ariko Imana ntabwo ari umubiri batizi batiza umuntu w'imbere ni ufite umumaro ni ukora ni ukorana nayo niyo yumvisha amatwi nazigira ngo naya matwi y'umubiri aya matwi tureba inyuma harandi matwi hari nandi maso ari imbere mu muntu w'imbere umuntu w'imbere akuvoma gatembera isi yose gatembera akajya kwishurirwa ibindi Imana rero nuko ikora iravuga rimwe ikavuga n'ubwa kabiri ahubwo abantu bakarangara ntibite kubyivuga Imana nitufashe amen ukiringa umukozi w'Imana biyuko wuzuye umwuka wera wari ujyamye ari umwuka wera yagatanga kuvuga mu ndimi ese umunsi wa mbere mwateranye n'abana bene data muri mu masengesho byagenze gute se abantu barabyize byagenze gute se tubyahereye aho ngaho twaterana mu masengesho twagira ibihe byiza n'ubundi Imana ikanyuzuza umwuka wera nkavuga mu ndimi abantu ntabwo bamenye umunsi umwe nabwo twarateranye n'uzura umwuka wera vuga mu ndimi nshya dukomeza gusenga Imana Imana yagiye ikomeza no komeza indi mpano ko kuko burya Imana itanga impano bikurikije naho ugeze bikurikije n'igihe urimo bikurikije naho n'imyizerere y'ahantu uri buri Imana niko ikora uri ahantu hagoye kwizera itanga imbaraga nyinshi niyo mpamvu rero abantu bagiye kubona babona nuzi umwuka wera babona ndi kuvuga mu zindi ndimi ntabwo uwo munsi aribwo nari nuzi umwuka wera nawuzure hahandi Imana yanyujuje ndi genyine kuko narabibonye ndanabibahamiriza n'abantu bahamiriza uko Imana yampa umwuka wera kandi koko nabandiraga basanze koko naruzuye umwuka wera Yesu nashimwe harabandiraga mu buryo bw'umwuka Imana ibaho umugisha Imana ibagire neza nubwo buryo nuzuye umwuka wera mu kwezi kwa gatatu ku mwaka wa 81 ngere Kigali muri 81 mu kwezi kwa gatandatu nibwo navuze ubutumwa I Kigali mbwiriza bo Imana yari yantumyeho mbwiriza no mu isoko ry'Inyarugenge ntabwo nahatinze naragarutse muri mu mpera z'uko kwezi kwa kare mu mpera z'ukwa karindwi mu ntangiriro z'ukwa karindwi njya ku ijwi kubwiriza y'ubutumwa nubwo ntari mfite indimi nyinshi nzi ariko Imana yarambashije kuko ntabwo ushobora kujyana n'Imana ngo ibure gukorana nawe Yesu nashima namaze ibyumweru bibiri ku ijwi mvuga ubutumwa mbwiriza ubutumwa kandi aho bita cyayeneri ndambuka mpavuye ndambuka kwiwawa hari hagituwe n'abantu nkomeza no mu bizimba byo aho bita mu bikono bya bugarura ndare mu rugamba nkomeza ngigisenye mu mugi Imana izi ngendo Paul yavugaga yagenze burya natwe twarazigenze buriya Imana ntabwo ishaka ko tuvuga ibya Paul gusa ahubwo ishaka ko tubyigiraho natwe tukagira ubuhamya natwe tukagira amateka ntabwo twazajya dutanga ubuhamya bw'abandi gusa ahubwo Imana ishaka ko nawe ugira ubuhamya bwawe Imana ishimwe niyo inzi ngendo narazigenze bizirantangaza ni impamvu mwubwira ngo Imana ishobora gutanga impano bikurikije naho ugeze ndibuka aho twanyuze nari ndi kumwe n'umukongomani mu bintu inzira zo kwijwi zibamwe bihuru byinshi hari aho twamanutse tugiye gushaka ubwato ku Kivu tunyura ahantu numva umuntu ataka arwaye umusongo ukomeye arataka ariko imbaraga z'Imana ziduhata kujyayo ntitwatinya ahubwo ziduhata kujyayo dutambikishwa no kumva uwo muntu niha cyane tugezeyo dusanga n'umwana mukuru ababyeyi baricaye baramukikiye ari kuniha cyane babuze icyo bakora turagenda turabaganiriza turangije turamusengera murambika ibiganza turamusengera tuganiriza ababyeyi byo kwizera turangije n'uyu munsi amakuru namenye nuko umwana yahise akira umusonga areguka aba muzima Imana nabo rimwe abantu bagira ngo impano ni izabo impano ni iz'Imana
izi igukoresha hugeze bitewe naho ugeze bitewe n'icyo ugeze n'imyizerere iraho hantu kugira ngo abantu bize Imana ibishaka kumenyekana aho hantu ntabwo ari wowe umenyekana ngo Imana ugire ngo niwe waziguze Imana ni impano n'izi Imana Yesu nashima amen amen ah naregarukira ha yego twagutwenda ku musozo watubwira ngene ingene Imana yagushizemo ijambo ryayo ngene byaje byagenze gute ngo umenye ibyanditswe muri Bibiliya kuko abantu dutize amatu bagomba bamenye yuko utigeze ubuka utigeze ureba utigeze uja mu ishuri wabwira ngene Imana yagushize mu mutima ijambo ryayo ubu abantu benshi ntabwo koko bizera bariyizera ariko ntibizera Imana cyane ariko jewe ndagira ngo mbabwire ko bakuye kwizera Imana. Imana ni iri jambo ni iryayo twarisomye mwaryumvise yavuze ngo nara mujye muzirikana guhamagarwa kwanyu. Abo ubwenge bw'abantu bahamagawe si benshi. Ni ukuvuga ngo barimo ariko si benshi. Abanyambaraga si benshi ariko barimo. Imfura si nyinshi ariko zirimo. Ariko Imana yatoranije n'abaswa bo mu isi. Sinigeze ndeba, sinigeze niga. Sinigeze nsoma ibindi ariko Imana muri icyo gihe ko nahisemo kuyisaba ubwenge bwo mu ijuru ngahitamo kuyisaba ijambo ryayo nkajya ndira Bibiliya muri iyo minsi ari minsi yageze Imana iranyiyereka muri uryo jambo ikoresheje nari nabwo nari mu masengesho mu rusengero rwacu aho nari nasengeraga aho ngahe aho navukaga hanyuma maze iminsi itatu ndabyibuka umubyeyi umwe wari umudiyakoni yaraje ngo ambwire ubutumwa Imana imuhaye ngo yararimo abagara ibishyimbo cyari gihe cy'ibagara ry'ibishyimbo abagara ibishyimbo ngo ijwi riraza ramubwira ngo jya gusenga yari umuntu w'umunyamasengesho rwose aragenda ajya gusenga ryajwi ragaruka ramubwira ngo uyu ni umunsi wa gatatu umugaragu wanjye Gakumba asenga ngo kandi amazi igihe asaba bibiri ugende umubwire ko ayihawe araza sanga arakomanga nari nkinze mbamo genyine aho muri urwo rusengero arakomanga ndamukingurira araza ndamusengera turaganira arambwira ati kinzanye ntabwo ndi butinde nzengwe no kukubwira ubutumwa Imana yampaye aha ntega matwi arambwira ati nawe bagaraga ibishyimbo hanyuma ijwi ahansanga arambwira ngo nige gusenga ngiye gusenga ijwi riragaruka rambwira ngo uyu ni umunsi wa gatatu ntabwo nari nzi kuri musenga ngo uyu ni umunsi wa gatatu Gakumba senga mugaragu wanjye Gakumba senga ngo kandi amaze igihe kinini nasaba Bibiliya ngo none ngende umubwire ngo Bibiliya urayihawe ati n'iryo nubwo butumwa nkuzaniye nuko ni nta yaranzaniye yaraje kumbwira ko gusa ko Imana yimpaye arasenga arangije nanjye musabira umugisha aritahira kuva uwo munsi ntangira gusenga Imana kandi Imana yatangiye gukingura umutima wanjye ikagishyiramo amagambo icyakora nta amagambo ya ntaba akamenyero ntabwo Imana ishaka ko ibyayo tubigira akamenyero uburyo mimenya nanjye birantangaza kuko iyo umbwiye ngo ndigisha umutima wanjye urameneka amarira agashuka ibintu nkumva ibintu byose narinzi birahanaguritse muri jyewe neza birasa n'unyujijemo shivuga hanagura arangije ngatangira gusenga ngira ngo ndebe ko nabona n'ijambo na rimwe naheraho nkinginga ababyitegereza barabibona iyo ndimo no mu rusengero mfite kwigisha amarira abashoka kugeza aho Imana numva impaye ijambo rimwe rikaba ariryo ribaseje ibyo ngiye kwigisha ngahaguruka nkigisha ngahera kuri iryo jambo amagambo akajya manuka nk'ibitonyanga by'imvura Yesu nashimwe nubwo buryo Imana yampaye ijambo ryayo ntabwo yabimpaye ngo irayipakira muri gihe ngo mbigira akamenyero ariko Imana ibimpa muri ubwo buryo iyo ntangiye kwigisha Imana ibaho umugisha wakoze mukozi w'Imana cyane ku buhamya abantu muteze amatwi bagusenga everyday mwumvise ko Imana ifite imbaraga Imana ishobora byose reka umuntu uteze amatwi ushobora kuba ufite icyifuzo ukeneye ko umukozi w'Imana yakugira inama yagufasha mu nzira y'agakiza ukeneye amasengesho tujye kumusaba abahe nimero umuntu wese akeneye ko umukozi w'Imana ni umukozi w'Imana
twarabanye ni nka papa wanje nabamenyesha yuko ari umukozi w'Imana koko afite ubuhamya bwiza koko ibyo avuga n'ukuri n'umukozi w'Imana reka abahine abahe nimero za telefone umuntu wese akeneye ko yafashwa yamugira inama azamuhamagare azamugira inama murakoze cyane Imana ishimwe nkuko abivuze birankwiriye kubaha numero za telefone numero za MTN nkoresha ni 0728 22 86 66 izi numero za Tigo ni 0728 18 15 14 0728 18 15 14 Imana iba umugisha Imana ibagirire neza kandi ijambo n'ubuhamya nagira ngo mbabwire ko n'ubuhamya ariko burimo ni ijambo ry'Imana nkuko ryagiye rimfasha nawe rigufashe nawe ubyiteho kandi ijambo Imana nagira ngo mbwire uyu munsi uyizi ntabwo wayimenye mbere ahubwo niyo yabanje kukumenya utarayimenye yabanje kugukunda utarayikunda niyo mpamvu rero nayo irashaka ko muri urwo rukundo yagukunze ubanze ugakunda mwene so wabonye kuruta uko wavuga kukunda Imana utarabona niba utakunda mwene so wabonye nta wabubeshya kuzi Imana kuko Imana irashaka ko ubanze ugakunda mwene so wabonye nibwo uzaba uzaba urimo kunda n'Imana Imana ibaho umugisha Imana ibiteho Imana ibagure kugira ngo ubutumwa bwiza bubone ubuturo kandi ijambo ry'Imana ryo kuba ryo kugwa ku kara ryo kugwa mu nzira unyoni ziritoragure ahubwo rigwe mu mbibe nziza aho rishobora kwera imbuto nyinshi Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu abatarakanda subscribe mukanye subscribe kandi ubu butumwa ntubwihererane ubusangiza abandi nubikora Imana y'umujiza guhumugisha murakoze cyane shalom shalom